Twongeye kubasuhuza bakunze ikiganiro ubutabazi bw'ibanze mukurikira ku rubuga rwa YouTube channel rwa Utabazi TV. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na muganga Tuyishimire Grace, muganga w'inzobere mu ndwara zifata mu muhogo, mazuru no mu matwi. Uyu munsi turi Nyamirambo mu bitaro bya MBC. Kubageze ku rubuga rwacu bwa mbere, turabasaba gukora subscribe, share, like cyangwa se mugashyiraho comment. Uyu munsi rero twabateguriye ikiganiro kivuga ku ndwara y'isereri. Mushobora kwibaza mutese indwara y'isereri ni iki? Ubundi indwara y'isereri ni indwara ifata abantu bakumva bazengerezwa, cyangwa se hari n'ababyita kuzungera bakumva bazungera. Yaba aryamye akumva igitanda aryamyeho buriri burimo buragenda, cyangwa se akumva burimo buramubirindura, cyangwa se akumva urakora muvoma nk'izo zibaransa zigenda amaguru ajya hasi umutwe ujya hejuru bigenda byihinduranya. Hari n'abandi bumva basa nkaho bazenguruka. Ibyo byose tubyita isereri. Ndetse hari na bamwe na bamwe bumva bameze nk'abari guhanuka, yenda kubagendeye muri asanseri, yenda batuye mu mijyi cyangwa se batuye hano i Kigali, akumva asa nkaho ari muri asanseri imujyana. Aha ngaho umuntu ashobora guhita yibaza ati se iyi ndwara yabiterwa n'iki? Muri ibi bintu bitera indwara, kenshi indwara nk'izi ngizi cyangwa se ibibazo nk'ibi, ni ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ariko yenda dushobora kuvugamo iby'ingenzi. Nk'umuganga w'inzobere yenda mu ndwara zifata amatwi, yenda turibanda cyane cyane ku gutwi. Abantu yenda bamenyereye, baba abantu bakuru cyangwa abana, abantu bose baba barigezeho gukora bya bindi abana bakina bizengurutse. Umuntu wese wabikoze arabizi. Iyo ubikoze ugashaka guhagarara, uhita wumva ukomeza kugenda. Rimwe na rimwe no guhagarara bikakunanira, ugafata ku kintu cyangwa se ukicara hasi, ariko kumva urimo uragenda. Biriya kenshi biterwa n'uko mu gutwi imbere, ugutwi ubundi kugira ibice bitatu. Hari igice cy'imbere kidufasha mu kumenya ahantu umubiri wacu uri, mudufasha mu kugira equilibre. Aha icyo gice rero kibamo twabigereranya n'amazi. Twabigereranya n'amazi nk'uko tuvuga imbaho y'amazi cyangwa nivo kububatsi. Naho ngaho rero harimo igice cyabugenewe kibamo amazi. Ayo mazi rero adufasha kumenya, kugira ngo tubashe kugira equilibre no kumenya balance. Rimwe na rimwe rero iyo icyo gihe umuntu yizengurukije ayo mazi akagenda, iyo uhagaze uhagarara ya mazi yagikomeza kugenda kizenguruka muri icyo gice cyabugenewe. Icyo gihe rero turavuga ngo umuntu ugize ikibazo cy'isereri nabwo bigiye gusa n'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo ugutwi kwacu kwagenewe kumenya pozisiyo y'ahantu duhagaze. Tugira amasereri yabugenewe asa nkaho yumva ko ayo mazi agenda niyo wowe wenda waba utagendaga. Icyo gihe ibyo bibaye wumva wizengurutse cyangwa se uburiri bugenda. Rimwe na rimwe bamwe bafata no hasi kugira ngo yumva ashaka kwitura hasi. Icyo gihe rero ikindi kintu kiba gishobora gutuma ibyo biba ni uko indwara runaka yafata ugutwi ituma ayo mazi cyangwa se icyo gice cy'imbere mu gutwi kigira ikibazo. Noneho ukaba wakumva uri mu muvoma mu by'ukuri zidahari.
ibindi bibazo bishobora gutera umuntu kugira isereri ni indwara zimwe na zimwe aha twavuga za diabete twagivuga ibibyimba byo mu bwonko twavuga ibibyimba bifata muri rigufwa ry'umutwe cyangwa se izindi ndwara yenda zishobora gufata muri uko gutwi kw'imbere ikindi nanone impanuka abantu bagize impanuka zaba iz'imodoka amagare se cyangwa kwitura hasi ashobora kumva nyuma yaho afite ikibazo cyo guserera cyo kuzenguruka ibindi bitera abantu kumva isereri nanone ni ibindi bintu bishobora gutuma umutwe kw'imbere gukomereka aha twavuga nk'abantu wenda bakubiswa inshyi ingoma z'ugutwi zigatoboka ibi nabyo bishobora kubatera kumva bafite ikibazo cy'isereri hari n'imiti imwe n'imwe dushobora gufata imiti hari imiti ivura kanseri hari n'indi miti myinshi imiti rimwe na rimwe yenda twavuga hari nk'imiti yatangwaga kera mu kuvura malaria yenda abakuze barayizi icyo gihe abantu bamwe barayifataga bakumva bafite isereri ariko hari n'indi myinshi ishobora gutera icyo kibazo cy'isereri ikindi abantu wenda bagira ibibazo byo kuvira amaraso mu mutwe byo twita stroke cyangwa se AVC bashobora kugira icyo kibazo cy'isereri ikindi nanone umuhaha indwara y'umuhaha itera amashyira mu gutwi ishobora gutera ikibazo cy'isereri so hari impamvu nyinshi cyane zitandukanye ariko yenda aho ngaho twasa nkaho tuvuze iz'ingenzi ibimenyetso biranga iyi ndwara ibyibanze twabivuze ni uko kumva yaba aho wicaye cyangwa se aho uryamye hagenda cyangwa se no kugenda ukumva nta equilibre urashaka kuba hari igihe habaho ikibazo cyo kumva aho ushaka kujya ukumva hari ikintu kigusunikira kudevia cyangwa se guta inzira bagenderagamo ikindi gishobora kubaho hari igihe bijyana no ko amatwi apfa ntiyumve neza icyo gihe duhita tumenya ko yenda icyo kibazo cy'isereri nyine cyajyanye no kuba umuntu yatakaza ubushobozi bwo kumva bukagenda burundu cyangwa se bukagabanuka harimo n'abagira iseseme bakaba bashobora kumva afite iseseme cyangwa se akumva arashaka no kuruka hari n'abaruka icyo nacyo ni ikimenyetso bishobora kugendana yenda ibindi ni ukumva mu matwi hasa nk'aho huzuriranye haremereye ibyo nabyo ni ibintu abarwayi bamwe na bamwe baza batubwira bagira ikindi nanone bitewe n'impamvu yabiteye ushobora kugira ibindi bimenyetso ku mubiri bitari mu matwi biri ahandi bitewe n'ikibazo niba ari impanuka wagize ushobora kugira guhengama mu maso byo twita paralysis faciale cyangwa facial palsy ibyo byose ni ibintu bishobora kujyana na cya kibazo cyo kugira isereri hari n'abagira ibibazo byo kuribwa umutwe ukamubabaza cyane ibyo nabyo bishobora kugendana twagira ngo rero uyu mwanya tuvuge ku bijyanye n'uko umuntu ufite ikibazo cy'isereri yakwitwara icya mbere nk'uko twabivuze iyo umuntu afite isereri aba ashobora gukora impanuka haba kwitura hasi akaba yavunika cyangwa se akaba ashobora kugwa agakubita umutwe hasi agakomereka cyangwa se akagira n'ibindi bibazo ikindi nanone gishoboka yenda ku bantu batwara imodoka bishobora kugutera impanuka ni byiza mu bintu tugiramo inama mu gihe ufite isereri kwirinda gutwara kuko igihe byaba uri mu modoka ushobora gukora impanuka ikomeye ushobora no gushyira ubuzima mu kaga tugira abantu inama ko igihe yumvishe isereri ije yicara kandi agafata cyangwa se byashoboka yaba ari hafi ari mu rugo akaba ashobora kuryama icyo gihe biragufasha bikagabanya za ngaruka zo kuba yakwitura hasi ikindi tugira abantu nk'inama
nuko abantu benshi mu gihe cyo kubyuka mu buriri bahagurutse cyangwa se yahoze yicaye ahagurutse akenshi hari gihe na yaserenda mu gihe yumvaga byahagaze ihita yongera ikagaruka tugira abantu inama ko mu gihe niba yararyama giye kubyuka abikora buhoro buhoro akabanza agashyira amaguru hasi ubundi akabona guhaguruka igihe cyose sererije ugumaho waruri yashira ukabona guba wakora ikindi gikorwa gikurikiraho ikindi tugiraho abantu inama nanone nuko mu gihe wenda ugize icyo kibazo cy'isereri yenda kijyanye no kutumva neza ni byiza ko yenda wirinda kuba ushobora yenda gutembera mu muhanda kuko igihe utari kumva neza ushobora kugwa cyangwa se niwe na n'ibinyabiziga bikaba bishobora kugonga kuko iki gihe utumva neza inama z'inzobere mu by'ubuzima zitugiraho inama icya mbere ni ukwihutira kujya kwa muganga nk'uko twabivuze iyi ndwara ishobora guterwa iki kibazo gishobora guterwa n'ibintu byinshi cyane bitandukanye kubera rero ko twebwe tudashobora kumenya ngo byaturutse he cyangwa byatewe n'iki ni byiza kujya kwa muganga ni byiza kujya kwa muganga bakadusuzuma bakaduha imiti yo kugira ngo ibimenyetso tubigabanye bakaduha n'ubundi bufasha ndetse bakanatugira inama iyo hari ikindi kibazo gikomeye cyabiteye nanone icyo gihe baba bashobora kukibona bagasaba ibizamini bitandukanye bakadusuzuma bagasaba za scanner iyo bikenewe noneho ikibazo cyaboneka bakaba bashobora kukivura noneho umurwayi agakira kujya kwa muganga ni byiza ariko nanone tukirinda kwivura ubwacu buriya iyo uvuze ngo ugiye kwikorera ibinibi hari igihe ukora ibitari byo ugatinda indwara ikabikura ariko nanone ukaba ushobora kugira ibyo bibazo by'impanuka zo kuba wagwa cyane cyane nko ku bantu bakuze ukaba wagwa ukavunika cyangwa se ukaba wagira n'ikindi kibazo gikomeye batugira inama yuko tujya kwa muganga bakadusuzuma bakadusabira ibizamini bikenewe kugira ngo bamenye isereri twagize ni iyihe yatewe n'iki ndetse bakaduha n'imiti dufasha kugira ngo icyo kibazo gikemuke twagira ngo tubashimire bakunze urubuga rwacu Butabazi TV byari ikiganiro Butabazi bw'ibanze mwari kumwe na muganga tuyishimire Gracie turabashimiye cyane kubageze ku rubuga rwacu bwa mbere turabashishikariza gukora subscribe share comment like kandi mukajya mwibuka gusangiza ibi biganiro bagenzi banyu kugira ngo dukomeze kubungabunga ubuzima bwacu.